Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku muhango wo kujya kwirega mu gihe yashakanye n'umukobwa bagasezerana mu musigiti ariko ababyeyi be atari abayisilamu atabimenyesheje n'imiryango. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ukwirega kuri runo ruhande ntago byitwa kwirega. Ntabwo byitwa kwirega, ahubwo byakiswe kwiyerekana mu muryango no kugaragaza urugo rwawe mu muryango, ariko iyo abantu atari abayisilamu n'izina akaba ariko ryitwa, ibyo ngibyo ntabwo bituma icyo gikorwa kiba haramu mu gihe igikorwa gifite inkomoko mu idini n'igikorwa wakoze kikaba ari igikorwa cyuzuye. Iyo umuntu asezeranye imbere y'Imana mu musigiti, iyo asezeranye mu mategeko y'idini ya Islam, icyo gihe iyo ndoa iba yemewe, niyo ngiyo ntisimburwa n'uwo ari we wese cyangwa n'iyo ari yo yose, kuko iyo ngiyo ariyo Imana ishaka, ari nayo itegeka. Bityo uwasezerana mu musigiti uyu ni usezeranye, naho hagize undi usezerana ahandi hariho hose ariko ntasezerane mu musigiti, uyu nguyu uwisilamu iyo atasezeranye imbere y'amategeko y'uwisilamu ukomeza kumufata nk'umusambanyi, kandi nta gaciro buha ayo masezerano ye iyo atayakoze imbere y'Uwisilamu, kubera ko isezerano ni igice mu bice bigize amasengesho, ni n'isengesho mu bice bigize amasengesho, bigomba gukorwa uko Imana yabyigishije. Waba ushaka kugira ibindi wongeraho ukabyongeraho, ariko rya fatizo warikoze, kuko iryo ngiryo niryo uzabazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Icyitonderwa ni uko ibyo wongeraho bigomba kuba bitaribuze gusenya uwisilamu cyangwa se ngo bibangamire amategeko y'uwisilamu. Hanyuma kuri uyu nguyu ababyeyi cyangwa se umuryango usaba kuza kwirega, ibi ngibi ntacyo bitwaye, bo babyita kwirega, ariko weho ubikora ubyita kujya kwigaragaza mu muryango no kugaragaza uwo mwashakanye. Gusa ariko icyitonderwa mbere y'uko turenga ahangaha, nuko iyo umuntu ashatse umudamu agomba kuba afite uhagarariye uwo mudamu muri babandi bakomoka mu muryango we, babandi bemerewe kuba bamushyingira nk'umubyeyi, nka musaza we, nka se wabo, n'abandi nka sekuru muri babandi bemerewe kumushyingira. Iyo habonetse umwe muri abangaba cyangwa se iyo hagize uboneka muri abangaba, hanyuma abasigaye bari hejuru ye mu gaciro bakaba batabyanga cyangwa se batabihinyuza, ahangaha indoa ye iba yuzuye, n'isezerano rye riba rishikamye kandi riba riryo. Imihango yindi yakora nyuma yaho ngaho byaba ari mu rwego rwo kugira ngo yeze imitima y'imiryango kandi anigaragaze mu muryango, ibyo ngibyo ntacyo bitwaye kandi biremewe muri Islam. Wallahu a'lam.